urabona ribu uri hanze muhanga yakwita ngiyewe ngo ngo biyimarire iki igere kuki ndongo tujye dukoresha ubwenge bwacu ubwo tuve mu bwoba kuko ibyo nyibyo iyo mitekerereze tuyijyanwamo n'ubwoba abantu bakomeza kugenda biyubakamo ndagira ngo mbwire abantu icyo nkunda kubasaba buri gihe nimushire ubwoba butume butazatuma muba pararize ubwenge bwa bugatekereza mu buryo butaribwo guhora dutekereza negativement donc uburyo butari bwiza ku bantu bituma n'imitekerereze yacu nayo idakora neza uko bikwiriye byo ndagira ngo bimara abantu impungenge rero ntabwo mfunze ntabwo ntekereza ko no gufungwa birimo rwose buri gahunda zihari kuko baransatse nta kintu icyo mvuga nta mugambi mubi mfite igihugu cyanjye nta mugambi mubi mfite abaturage b'u Rwanda icyo nifuza ni ugutanga umuganda wanjye mu kubaka igihugu cyanjye ntabwo rero mbona impamvu zo gufungwa ntazo mbona niyo mpamvu muravuga nti nzaharanira ko twubaka igihugu kigendera ku mategeko igihugu kigendera kuri demokarasi kugira ngo nizo mpungenge n'urwo rwukekwe n'ibyo byose biveho ngo nje kwirirwa nshuti bakunze mu mavuta TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye nshimira cyane mu mwamajije gukora subscribe mukatwiyandikishaho kugira ngo mujye mubona makuru yacu ku gihe namwe kandi mudukurikira mutarabikora nababwira ngo nimubikore kugira ngo mujye mubasha kuyabona nkuko mubona rero kuri kamera yo mu mavuta TV online turi kumwe n'umutumirwa umusangwa ku mavuta TV online dukunze kuganira nawe cyane kubera ko tuba dukeneye ko adusharinga ibitekerezo cyangwa se no kumva ibitekerezo biri mu batavuga rumwe n'ubutegetsi nagira ngo wongere usuhuza abakurikiye mu bavuta TV online bakoze Theo mu bavuta TV online mbashimiye ko mwongeye kuza konsuli wanjye mukamuha umwanya ngo tuganire kungurana ibitekerezo byubaka igihugu mwakoze hanyuma mu minsi ishize hari igikorwa cyabaye mu rugo iwawe cyo kugusaka abantu benshi bayitanze ibitekerezo bitandukanye bamwe bati arafunze abandi bati yaburi biregero ni ibintu byinshi byagiye bivugwa nkawe muri kano kanya wabwira iki abantu urafunze uri mu rugo uri muri abaza njya numva bimwe abajene bavuga ngo nokubaza icyuzi nka mwarimu unsanze wanje ntabwo mfunze nibyo kutarika 13 zukwa gatandatu ribyaje kusaka hani wanje bageze amasaha 10 bapa masasta z'ijoro batwaye ibikoresho by'itumanaho telefone computer batwara impapuro z'urubanza rwanjye batanuka impapuro z'urubanza rw'abandi bantu bafunzwe ariko ndagiye kugira abantu wanjye mu rugo nyuma y'ibyo sakwa nabajijwe nk'ishuri zigera kuri eshatu ndagira ngo nshimire abantu bumvishije ko nyine nagize ikibazo cy'uko ari telefone zanjye cyangwa se computer zanjye byafashwe bagahita bikusanya bakanyohereza ku buryo mu gihe gitoya nari mbonye computer nari mbonye telefone ku buryo ubuzima bwarakomeje cyane ko njya ngo benshi bazi ko afite amasomo nkurikira cyo gihe bansatse ndi mu bihe byo kuranya hari amasomo amwe ngomba gutangaho umukoro nari maze iminsi nkora ubushakashatsi ibyo byose barabitwaye rero bituma ngomba byanze bikunze gusa n'ufata igihe cyo kugira ngo iyo amasomo y'ishuri nyarangize niyo mpamvu ntahise wenda ngaruka mu itangazamakuru bituma abantu bagira ubwoba ndagira ngo ari ikintu nkunda kubwira abanyarwanda dushiri ku bwoba kuko hari abantu nandikiraga nkabwira nti niyo nimero yanjye rero bakwandikira umuntu uri hanze kumbwira ati niyo nimero yanjye agahita avuga ati ati buriya ni ribu irimo kutwandikira yitwa Victoire ndagira ngo mbwire abantu rwose impamvu nkunda gusaba abanyarwanda ngo dushire ubwoba niki uko ukomeza kugenda ugira ubwoba niko busa no guparaliza simbona ijambo mu kinyarwanda ukabaparaliza ugatuma ubwonko bwawe n'ubwenge bufite utonya kubikoresha neza ngubwo naribajije nk'umuntu ndi hano ribu iri mu Rwanda niba uri hanze mu gihugu cy'amahanga nkakwandikira uko avuga ngo ni ribu ngo yise Victoire urabona ribu uri hanze muhanga yakwita ngiyewe ngo biyimarire iki igere kuki ndongo tujye dukoresha ubwenge bwacu ubwo tuve mu bwoba kuko ibyo nyibyo iyo mitekerereze tuyijyanwamo n'ubwoba abantu bakomeza kugenda biyubakamo ndagira ngo mbwire abantu
icyo nkunda kubasaba buri gihe nimushire ubwoba butume butazatuma muba pararize ubwenge bugatekereza mu buryo butaribwo bugakora n'ibintu bitaribyo kuko hari ibintu bishoboka ari n'ibidashoboka nta nk'abantu bafite ubwoba ngo ribu niyo yandika mu mwanya wa ingabire yiti ingabire ntabwo ribu ntekeza ku ibyo bintu yabikora ngo imarikize cyane ku muntu uri mu mahanga donc ubwo ribu yabigira ngo ndajya ngo mbafashe abantu bashiri ku bwoba bwe gukomeza kugira ubwoba buba pararize n'ikindi ngira ngo mfashe abantu guhora dutekereza negative ama donc uburyo butari bwiza ku bantu bituma n'imitekerereze yacu nayo idakora neza uko bikwiriye donc bigatuma nta kizi ushobora kubona igihite ko urutekereza ikibi ndagira ngo ricyo no kwicya kintu nkunda kuvuga cyo cy'ibyo nkunda kubona kandi nkunda kwamagana byo ku buruga nkoranyambaga usanga twarazihinduye impangara ngo hangare nuko ibyo bintu bikurura urwikekwe urwango ku buryo usanga abantu bariho nta kiza kibaho bavuga nta kiza bandika no guhangara no gutukana no kubona ikibi gusa ndagira ngo sabanyarwanda duse nkabihe agahe navuga mu gifaransa cyo bita treve abantu bige gutekereza wa wundi watekerezagaho ikibi ugerageze umutekerezeho ikiza wa wundi watekereza ko ari umwanzi utekereze wibuke ko ari umunyarwanda nkawe ugerageze kumushakamo ikiza none twihigihe cyo gutekereza ku byiza no kubyandika ku byiza ku bitekerezo byungura igihugu cyacu tuvuga cyose igihugu cyacu twagikorera iki murebe ngo turahindura imitekerereze yacu tukajya mu bintu biri positive byubaka igihugu bitwubaka natwe ubwacu bigabanya rwa rwango rurimo rukururwa kuri za social media bigabanya rwa rwikeye ko rurimo rukururwa kuri za social media mukaza gusanga twese cyo duhureho n'igihugu kimwe cy'ubunyarwanda n'abanyarwanda njye ngira abantu bashiri ku bwoba kuko ndimo ndabona bujyana mu gutekereza nabi no guhora batekereza ibintu biri negative tubashobora kubona icyiza kandi icyo twifuza n'icyo nifuza nuko abanyarwanda twatekereza icyiza tugatekereza icyiza igihugu cyacu murakoze rero ngende cyo navuga kuri ibyo ndagira ngo bimara abantu impungenge rero ntabwo mfunze ntabwo ntekereza ko no gufungwa birimo rwose muri gahunda zihari kuko baransatse nta kintu icyo mvuga nta mugambi mubi mfite igihugu cyanjye nta mugambi mubi mfite abaturage b'u Rwanda icyo nifuza ni ugutanga umuganda wanjye mu kubaka igihugu cyanjye ntabwo rero mbona impamvu zo gufungwa ntazo mbona ntazihari ntazo mbona niyo mpamvu mpora mvuga nti nzaharanira ko twubaka igihugu kigendera ku mategeko igihugu kigendera kuri demokarasi kugira ngo n'izo mpungenge n'urwo rwikekwe n'ibyo byose biveho murakoze abantu n'ubundi nizo mpungenge bari bafite bavuga bati barahita bagufunga wenda hari ibintu bari busange wenda wandikirana cyangwa se ukorana n'abantu wenda ni nk'ikiribu yakubwiye yasanze mu bintu yatwaye cyangwa mu byo yasatse ese hari gahunda yo kubigusubiza bimeze gute mbo kubisubiza nibo babizi ariko najya mbwira abantu ko bwanyuma meruka yo hari ibintu bimwe banshubije hari amafaranga banshubije hari telefone banshubije donc nta nibyo bisigaye ni ibintu by'impapuro cyangwa na computer baracyayifite ariko na telefone hari na telefone zimwe bagifite ariko ndagira ngo mpumurize abantu namaze kubivuga mu kanya nta mugambi mu bifite igihugu donc ibyo bivuga ngo basanga nandikirana nandise ibyanjye iteka ibyo mvuga hano ku imbere ya kamera ni nabyo nandika nibyo ushobora gusanga muri telefone yanjye nibyo usanga muri computer yanjye nibyo usanga mu mpapuro za ingabire nta mugambi mu bifite mfite umushinga mwiza wo guteza imbere igihugu cyacu mfite umushinga mwiza wo kubaka u Rwanda abanyarwanda bose bisanga nibyo bazasanga muri computer yange nta kindi kintu kibamo donc abantu ntibikange wenda ntabyo imitwe y'iterabwoba bavuga cyangwa ya terorisme ntayo iyo migambi ntayo njyamo nanavuze ko nta n'uwo nzemera gukorana nawe ukora ibyo bintu nta n'uzankoresha muri ibyo bintu ntabwo bikunda ntabwo nzabikora abantu rero bashira impungenge hanyuma watubwiye ko waruhugiye no mu masomo uri kuvuga uti amasomo yanjye hari ibyo nateguraga byagiye muri computer birumvikana uri gutegurira iki babitwaye wari uri gutegura iki mu bijyanye no kwandikisha ishyaka akaba ari byo wenda duheraho kuko nicyo kibazo ubona kisa nkaho kigoye igihugu cyane cyane nko kwandika ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi twavuga ngo mu buryo bwa nyabwo kuko amenshi bavuga kavutavuga rumwe n'ubutegetsi barayanenga ngira ngo nawe uri mu bayanenga ko adakora neza ko ari mu kwa kwa FPL urabona ni iki mugezeho ni processus igihari n'urugendo nibyo navugaga mu kanya kubaka demokarasi ntabwo ari ibintu umuntu ageraho ako kanya ni urugendo rurerure icyo nifuza twubaka ishyaka n'ibuka rya opposition ntabwo ari opposition isenya si opposition itukana
nico nifuza muri iki gihugu cyacu nukubaka opposition ifite icyo mu ndimi z'amahanga bakunze kumva role bita check and balance nuko ya opposition iberaho gusa ni kumira ko abari ku buyobozi barengera ya opposition ibereye ijisho rwa rubanda rudashobora kwivugira cyangwa se rubanda ivugira muri iyo opposition donc opposition niyo nifuza ko twubaka rero abari ku buyobozi baracyatinya gusa n'abafungura amarembo ubere opposition wenda kubera amateka y'igihugu cyacu cyanyuzemo ariko nge sindambirwa sindambirwa kuko mbona n'umuturambye ku bibazo binyuranye igihugu cyacu kinyuramo n'umuturambye ku bibazo by'impunzi ziheze hanze n'umuturambye ku bakorera politike hanze n'umuturambye ndetse wo kugira ngo nibya rubanda bihari dushobore kubicunga neza niyo mpamvu nge ntabwo ndambirwa ndavuga nti urwo rugendo ndimo n'urugendo rurerure ruvunanye ariko no rugendo umunsi tuzaba twarishohoje tuzaba twubatse ikintu gikomeye mu gihugu cyacu rero nakubwira ko turacyiyubaka ishyaka turacyaryubaka turacyategereza ko n'abayobozi bavuga bati irashya kuwarireka rigakora n'urwo rugendo turimo wenda tutarava kuri iki kintu ngo tujye ku yindisije hari muri iriya minsi hari inyandiko wayisosohora mu ndimi nyinshi zitandukanye n'ikinyarwanda kirimo hari ibintu byinshi wagaragazaga muri iriya nyandiko wagiye uvugaho hari utarayibonye yari iri miki yari kubiye miki irya nyandiko burya nayisohoye imbere nayisohoye imbere kubera ko hari ukuntu mbere y'uko biriya byose biba hari habaye ikintu gisa na kampanye yo kunyangisha abantu kampanye yo kumpembera ibintu bitari byo nyine gushaka kumvisha abantu koko nkora n'imitwe y'iterabwoba kampanye y'ingabire ufite ingengabitekerezo kampanye ibintu bitari byo inyandiko rero nayikore mu by'ukuri kugira ngo nkureho urwo rujijo abakoraga izo kampanye bashyiraga mu bantu arimo banyarwanda ndetse n'umu banyamahanga kuko hari article nyinshi zanditswe muri New Times mu rurimi rw'icyongereza hari ibyo igihe cyagiye cyandika ibyo rero nabyandika ni ikinyamakuru kitwa ngo TV 250 abo bose hari ibintu bari bagiye bandika byo gusebanya bitari byo bisa nkaho navugaga nti reka nse nkaho mbwira abantu ukuri kwanjye ku rugendo n'inyandiko nise ngo ubuzima bwanjye bwa politike cyangwa urugendo ukuri ku buzima bwanjye urugendo rwa politike aho nagiye ngaragaza ibibazo byose nagiye ngora nabyo nagenderekanye amashyirahamwe cyangwa imitwe ya politike inyuranye nagiye nyuramo mpereye kuri Rassemblement Républicain pour la démocratie au Rwanda donc RDR yabantu biteranye na RDR yabaye mu nkambi y'impunzi RDR yabaye mu nkambi y'impunzi sinigeze nyibamo na rimwe ni ishyaka ryashinzwe muri za 1994 impunzi zikegera muri Congo ryarishyira hamwe narwo ryari n'ishyaka riharanira ko impunzi zatahuka mu mahoro wenda utararengaho hari n'ababigizeho konfisiyo bibaza ngo warahunze ndagira ngo nibutse ko navuye mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu k'1994 nari ngiye gukora formation y'igihe gitoya mu gihugu cy'u Buholandi ariko ngezeyo mu Rwanda ibyabaye byatumye ntashobora kugaruka mu gihugu cyanjye donc nagarutse rero mu mwaka w'2010 ubwo donc icyo gihe muri iyo nyandiko niho nari ngeze nsobanura uburyo ntigeze njya mu ishyaka rya RDR cyangwa ngo imitwe ya gisirikare ikora amashyamba ya Kongo sinigeze nkorana nayo na rimwe na nerekana uburyo ishyaka rya RDR nagiye muri politiki ya 1998 kuko nageze aho tugahuza n'andi mashyaka hirya no hino kugeza igihe tugereye kuri FDR inkingi ishaka gukora ibikorwa bya politiki hano mu gihugu na kugeza igihe nafungiwe nasohoka mvuye muri gereza ngasanga FDR inkingi hari ibintu bahinduye bitajyanye na gahunda twari twaravuganye ko mbere twavuga politiki igomba gukorerwa mu gihugu n'ubuyobozi bw'ishyaka bugakorerwa mu gihugu ariko ngasanga ibyo bintu byarahinduye mu gihe narafunze wenda ku mpamvu ishyaka ryari ryagiye rinyuramo hanyuma ngasanga ngomba gukomeza gukora politiki mu gihugu nkorana n'abari mu gihugu bigatuma mva muri FDI ngashinga irindi shyaka abantu bavuga ngo yavuyemo kubera ko hari bya P5 hari bya regwa ibitero bya Kinigi ariko nirwo nicaye hano abantu bakandega ibitero bya Kinigi ngo narishe naratemye nari ibyo n'umwe twaje ntwaro ibintu nk'ibyo ibyo byose iyo nyandiko rene yikore kugira ngo icyo gihu kivemo none iyo nyandiko rero izi kubitana n'iryo sakwa nako ryabaye hano wanje mu rugo niki donc bituma abantu bashyuha umutwe cyangwa bituma abantu bafata ibintu uko bitari ariko ndagira ngo abantu abankunda narababonye ndabashimira rwose abantu benshi cyane abonye ko bahangayitse ndagira ngo shimire abantu bose nongere shimire
ra rubyiruko rwakoze iriya nyandiko ko nyene nakoze mu Kinyarwanda ndimo nshaka n'abantu bashaka kwishyira mu zindi ndimi hanyuma mugiye rero mpuye nabere abibazo urumva sinabonye igihe cyo kongera kubikurikirana ariko igihe mbivuriyemo nasanze rwose hari itsinda ry'urubyiruko ryishyize hamwe riragikora neza rero nosora zishyira mu zindi ndimi bakora byarashimishije cyane byanyeretse ko dufite imbaraga z'urubyiruko zishobora kubaka igihugu mu buryo bwiza aho mpamvu mvuga nti igihe kirageze cyuko dutekereza uburyo izo mbaraga zose dufite hirya no hino tuzihuriza mu kubaka igihugu tugiteza imbere aho ko zitatanya muri bya bintu bimaze kuvuga muri za social media abantu bahangana batukana ibyo bintu tubivemo izo mbaraga zose zihari abantu bazihuza urabona ntekeza ko urubyiruko rwavuze mu ndimi zigeze kuresha eshatu cyangwa iki bigaragaza ko dufite urubyiruko rufite ubumenyi n'ubushobozi hirya no hino mu bihugu binyuranye nonge nkavuga nese izo mbaraga twazihuza gute twubaka igihugu singombwa ko urwo rubyiruko ruza kuba muri uru Rwanda urwo rubyiruko rushobora kuguma aho ruri ariko rugatanga umuganda wubaka igihugu kandi baraho bari ibyo rero nibyo nge nifuza ko ariyo ntambwe igihugu cyacu cyatera aho kugira ngo abantu bahore bahanganye aho kugira ngo urwo rubyiruko rutekeze bati iki gihugu si cyacu ntabwo turifitemo uruhare aho kumva ko ari abantu bibwira ko afite uruhare runini ku gihugu kurusha abandi twese turabanyarwanda buryo bavuga ndu munyarwanda njyewe ntabwo nyijyana muri bya bindi bya moko ndu munyarwanda nyifata muri sanse yo kubwira umuntu uri umunyarwanda nanjye ndu munyarwanda dufite uburenganzira bumwe kubungana ku gihugu dufite ubushobozi bunyuranye ariko twese dushobora gukoresha muri bwa burenganzira tunganya ku gihugu cyacu tukubaka igihugu cyacu tugaruke ku ijambo nyakwa perezida wa Repubulika yavuze mu minsi ishize ubwo inteko ya FPL yateranaga abwira rumwe mu rubyiruko rwa rero aho ndabikomeza nyine no ku rubyiruko waruzanye ati hari amakosa twebwe abayobozi twakoze urubyiruko rukuye kuba rwitegura kuyakosora runagira uruhare rutanga mu byukuri nawe koko hari amakosa wemeranya nawe koko hari amakosa ubona yakozwe ubona ko yakosorwa n'urubyiruko ese niba nahari nayaye amakosa njangwe na president nominative yatanze muri Jeune Afrique yakuye abantu mutima cyane batekereza ngo ko nafunzwe harako yavuze ati nta muntu udakosa nibyo nta muntu udakosa turi ku isi murambira abantu ntabwo isi yacu ari paradizo bizakora ko ibibazo natwe abantu igihe cyose tuzaba tukiriho tuzaba turi abantu tugira amakosa dukora donc kuvuga amakosa arahari ntabwo navuga ngo abatuyoboye n'abatagatifu nkuko na president abivuze ntabwo ari abatagatifu bagira amakosa bakora n'igihugu cyacu kikagira ibibazo bihorana nacyo ndagira ngo ni nabyo nkunze no kuvuga ni nabyo nkunze gukorera no mu ishyaka rya Darfar mu rubyiruko rwinshi niyo mpamvu nsigaye nkunda no kuganira urubyiruko cyane kuko ibyo turimo dutegura uyu munsi birareba cyane urubyiruko tuzasiga atwa bakuru bo indi cyo twagombye kwibaza no kwibaza tuti ese urubyiruko turimo turaruhuruhe murage ese turazarusigira urwanda rumeze gute namwe mvuga nti urubyiruko ruhari uyu munsi tubona ko rwo ruzadusimbura mu myaka mikiri imbere twagombye gutangira kurutegura kumva ko bagomba kubaka imbaraga bashyira hamwe bubaka igihugu gitera imbere aho gukomeza muri bya bintu byo gukurura bamwe batukana abandi bagira gute mukanye twavuga ikinyamakuru cya 1250 iyo mvishije amajwi y'abantu barukoraho n'abantu bamwe nabonye amafoto yabo naho amakuru yabo ubone ari abantu bakiri batoya wasanga rojya muri byo bintu byo gukurana nkavuga nti barimo barakurira barimo barafata umucu tariwo barimo barajya mu bintu bibi byatumye igihugu cyacu kijya mu icura burindi byo kwanga abantu byo kumva ko hari abantu ugomba kwanga byo kumva ko hari abantu ugomba gushyira hari ukabaha iyi etiquette ukavuga uti ni ibigarasha bafite ingengabitekerezo bafite ibingi n'abandi no kumva ngo bari n'intore donc urwo rubyiruko ikintu cya mbere kwirinda kwigisha amacakubiri mu rubyiruko umunsi abantu ntabwo bavuga beruye ariko muvuga ngo bari n'ibigarasha barafite ingengabitekerezo bari n'intore nabyo ni ibindi bice by'abanyarwanda bamuzanamo donc uwo muco ba utozwa urwo rubyiruko rwo kujya muri za media ngo rukore ibyo bintu umuco ucike abanyarwanda urwo rubyiruko rwibone nk'abanyarwanda badahuje ibitekerezo ariko bafite ubumenyi butandukanye bashobora guhuriza hamwe bakubaka igihugu kizi nicyo cyambere kubanza kwibona nk'umunyarwanda nundi ukamubona nk'umunyarwanda nicyo kintu cyambere abanyarwanda urubyiruko tugomba kuruhamo umurage ngendeye kuri ibyo bya president wa Repubulika ndagira ngo mbifatire hamwe no kubijyanye n'ubukungu urabona ministre w'imari aherutse kugaragaza ko kimwe mu byitabwaho mu kuzahura ubukungu bw'igihugu cyacu bwakuzwe mu nkokora na COVID-19 harimo no gushakira urubyiruko imirimo
noneho bakavuga bati urarubyiruko rwize imyuga ugahabwa n'ubumenyi ngiro bazajya barangiza kwiga hanyuma bahabwe ibikoresho ibyo bintu byatumye ntekereza ndibaza ngavuga nayo ko kuki ubuyobozi bwacu buhora mu makosa amwe ndagira ngo nibutse ku gihe urubyiruko ruratoragwa muhanda rwajyanagwa mu biryo ngororamuco byayi wawa bigishwaga imyuga byarangiza bakabaha ibikoresho by'ubwubatsi tuvuge umwana akaza yaravuye mu muhanda yagera hano yamara amezi abiri atarabona akazi bya bikoresho yahawe akabigurisha hanyuma akongera agasubira mu muhanda nyine atekeje uburyo bwiza rwo gufasha urubyiruko rwinshi rufite n'ikibazo cyo kutabona akazi natekereza n'urwo rubyiruko rimo habwa ubwo bumenyi ngiro ni byiza rimo buhabwa iyo myuga rwigisha myuga ni byiza ariko aho kubaha ibyo bikoresho nge ngasanga ubuyobozi bw'igihugu cyacu bwagombye gutekereza uburyo ahubwo babumbira gukora ibintu by'amashyirahamwe bahakubakwa amashyirahamwe yabubatsi yababaji yabize iby'amashanyarazi yabize ibyo kudoda noneho abo mashyirahamwe uwo mwana urangije kwiga akaza ajya kwandikisha muri rya shyirahamwe abashaka kubaka bakajya gushaka bakajya gupatana na ya mashyirahamwe yababana noneho icyo gihe bwa bushobozi leta yashyizemo ukaba igishoro cy'ababana bagatangira bagakora amafaranga bakuye mu mirimo bakoze bakajya bakoramo igice bagura umugabane shingiro cyo nakwita capital kugira ngo ya cyakintu cyatangiye ari shyirahamwe gihinduke kizahinduke society ikomeye y'ubwubatsi society ikomeye ikora ibyo bubaji azaturiye zikomeye zikorera ibyo budozi maze iminsi njya kureba mu mujyi muri iyi minsi noneho ngasanga umudozi ategereza umuntu uza kumudodesha w'ikanzu yatabonye umuntu wabudodeshaje w'ikanzu ngo muri icyo kiraka ubwo ntabwo adoda ariko niba tuvuga ngo made in Rwanda tukaba dufite urwo rubyiruko rurimo guhabwa gutozwa iyo myuga kuki leta itafasha abo bantu bagakora atoriye de couture bakajya badoda amakanzu mu bipimo binyuranye batagombye gutegereza uza kubadoderaho ahubwo uza kubadodeshaho ahubwo bakadoda imyenda bagaha ya maduka agurisha imyenda kuko ikintu cyantangaje nagiye kureba nka wajya gushaka nkano guri kanzu ugasanga nakubwira ngo ndaguha ikanzu y'isekene ndo murenze ko sekene zacitse ziracyahari donc bafite ukuntu bazigora neza bakuta kuri portemanto ariko ugasanga ni ya sekene koko noneho gukubitaho iyo sekene ahubwo agashyiraho ikanzu yadozwe yavuye muri zaturiye nuko uvuga abantu bize kudoda bakadoda imyenda mu byiciro binyuranye babandi bagurisha imyenda bakadugurisha imyenda ya yindi adozwe n'abadozi bize kudoda urumva icyo gihe ya made in Rwanda yabiteje imbere kuko n'ubundi babandi bacuruza imyenda narebye ni usibye abacuruza na sekene n'amakanzu yandi bagurisha nayo babakuye hanze kuki batafata iyo haramatisa anyuranye bakadoda imyenda myiza n'ubundi badoda imyenda bakuye mu bitabo bakadoda imyenda myiza bakaya amaduka agacuruza icyo gihe ubwo bukungu babugenda icyo gihe urubyiruko rwabonye akazi kandi icyo gihe baba barimo bagenda bubaka ubukungu bw'igihugu bukomeye kuko navuze ko batangira za cooperative bikarangira bibyaye amasosiyete akomeye ya masosiyete akomeye ashobora no kudoda imyenda tukajya no kuyigurisha hanze ya masosiyete akomeye yatangiye bakora iby'amashanyarazi akazagera naho ahinduka ahubwo babandi bubaka n'imiyoboro y'amashanyarazi ya masosiyete akomeye y'ubwubatsi agera kujya no kubaka no mu bihugu duturanye urumva hari uburyo dushobora guhindura ubukungu bw'igihugu cyacu tuva mu tuntu dutoya tujya mu bintu binini ibyo ngasanga byafasha leta icya mbere mu kubaka abantu hari gahunda ihari yo kugabanya umubare w'abahinzi icyo gihe bikozwe gutyo byagabanya abantu mu kuva mu mubare w'abahinzi bajya gukora muri iyo myuga ariko imyuga ituma abantu nanone bava mu cyo bita secteur informel bakajya muri secteur formel kuko twarabonye mu gihe cya covid banyakabyizi babandi baba wamwubatsi wa mufundi uza gutera karaki wawe nibo bantu bahise bakubitwa hasi n'inzara kubera kubera kabyahagaze ariko icyo gihe bari muri ayo makoperative bagenda banizigamira noneho mu gihe bibi bya covid nk'ibi byaza ugasanga bafite ikintu gishobora kubatunga icyo gihe bakagabanyiriza leta urumva icyo gihe leta bayashora amafaranga mu ntangiriro ariko iteganya ko mu myaka itanu icumi azaba yavuyemo ikintu gikomeye kirwanya ubushomeri kigabanya sekiteri forume tukajya muri sekiteri forume cyubaka amasosiyete akomeye azagera tukanageraho na bya bindi noneho byo kohereza ibintu hanze by'ibyo twakoze ari ubwo bumenyi cyangwa iyo myenda bikozwe cyangwa ibindi byose bikava muri ibyo bintu ariko twahereye twubaka utuntu duto duto kurusha gufa uko umwana arangiza kwiga ukamuha umwiko harya kimwe bapimisha metero cyangwa iranda metero cyangwa irati iranda n'iranda agahita ajya kubishyira ku isoko nyuma y'amezi abiri kuko yabuze akazi